Nitwa Norbert Regero abenshi banzi nka Digidigi. Iteka nezezwa no kubona abantu bashimishwa no kureba ibyo nakinye. Ariko ibanga ni rimwe, iryo banga nta rindi ni zacu.tv.com. Ese wari uzi ko ushobora kureba filime nziza kandi z'intoranwa nta mafaranga utanze? Nta kindi usabwa ni ukwiyandikisha kuri www.zacu.tv.com cyangwa ukadownloadinga application ya Zacu TV muri telefone yawe. Downloading application zacu TV nonaha maze ubashe kwirebera filime nziza na katuni zibereye abana. Zacu TV. Gatatu kabiri rimwe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Rero ndagira ngo mbasabe yuko nafata uyu mwanya nkabashimira mbikuye ku mutima kuba mwantekerejeho mukankorera ibintu nk'ibi ngibi. Kuva navuka n'ubwambere abantu bantekerejeho bakankorera ibintu nk'ibi, nubwo nyine mu buzima bwanjye nyine iminsi yose ihora isa ari ibibazo, ariko ndashimira Imana namwe kuba mbafite nk'umuryango kandi umuryango utuma nseka. Muhire, iyo minsi y'akababaro reka tuyisige inyuma, sibyo? Kubwo uyu munsi reka twishime, ndetse tuninywere, sibyo? Ahubwo bakurabire. Rero munyemerere nshimire by'umwihariko mama Mimi nama Betty kandi nawe wakoze. Ni iby'agaciro kuri njye rwose. Muhire urakoze cyane. Nkuko nakubwiye kuva wagera muri runo rugo kuba kwinjira aha ngaha, nakubwiye kuri umwana mu bandi, nkubwira kuri umwana wacu rwose. Wisange, wisanzure, uri umuhungu mwiza wanjye Imana yanzaniye. Uzi usanga bashiki bawe abakobwa banjye beza batagira uko basa bagatangaza. Mimi na Gigi ndetse na mama we nkunda cyane. Urakoze. Buriya maze iminsi inari ibintu bindwaniramo, ntekereza, nshakisha ikintu nakorera Muhire. Ariko rero kuri uyu munsi wa anniversaire yawe
ngiye kukivuga kugira ngo ibyishimo byawe bikomeze kuba byinshi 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 akwesti nuka urubibaze koko nizi nizi uko ngiye ngusukiye nyizera nje ndabwiye ko arukunzi nzi neza ibintu byanjye byose ngomba kubipanga amadiri yanjye yose arukuna abapanze urikomba kunje nta kintu na kimwe yangenderaho amadiri yanjye yose ari ku murongo ko maze neza ikintu cy'amere cy'imbere n'umuryango wanjye nuko ye nakubwira iki ase ese ko umuntu wayo pinze cyane kugira ngo ibintu byose mandi kuvuga uri kwifata nk'ari byayo bya black n'ibiki byose bese ngireka mbwize ukuri nge singahondi nubwije ukuri ko ari igihe kizagira iyi kigali yose ikamenya izina ryanjye kandera urikomo kuko ngiye hari ibintu mwombi kwitiranya mwereka bariya bajya bose baba bari kwipingishwa kandi bose mbona baca bazi ngo sikazafatwa bakabona ko ngiye kandera mfite inyogo yanjye urikomo kandi nayo vestine urikubona ugasore ufite ngiye kuzagira ngo ugire iki kizungereze cyakindi umuntu azajya aca gahebero cyanaba ngo mugata amazi kandi nanjye mabuye oya nabubeye gusa impamvu nari mbikubwiye kandi ni ukuri njye nshakishije ahazaza hacu ntaho mbona pe mba mbona ntaho rero sinzi icyatuma nizera ibyo uvuga ngo ntacye ako besti nkubaze akantu uzi ko neza neza uri Petero wenda nako Petero ngo ni ry'abagabo uzi kuri Petrice ngo hari ikintu cye kincanga nk'umbwije ukuri ni cye kimenyezo kindi kirenze kuba naragukije nari ngiye kukwica uretse kutanyizera bya bindi byawe koko aya besti ko se cyo utangira trusting ko like everything is possible when you are with me wikumva ibi byose birashoboka turi kumwe kandi kindi buryo utazi rase ngeze kure yamba naragukijije ubuso ari kuri mu murutazima cyangwa uri kwa papa hehe isina rya Yesu murutazima ngiye kwa shitani nari mfite gahunda yo kwica ubwo si yo mwica uri kuri hehe none gupfa se nako no kujya kwa shitani kwanjye bihuriye ko nyine Imana itubwira ngo buri muntu wese afite inzira ebyiri none warambonye ubona rero njye wari kujya kwa shitani aho twahuriye kande aho yaba twahuriye uzajya kwa papa kuko nyine njyewe ndi mu bantu baguhindiye nyine mabibi ntabwo nakwanga tuzajyana kuba mukuru ntabwo ari ukwiye kwivumbura mu bantu kuriya ukuntu muzi ko maze kwibona ko mutakinkunda none no kuva w'umuhire yagereye muri urugo wagira ngo asigare ikigirwamana ariko mi ntabwo ari wambazaga impamvu natinze kuzana muhire muri uru rugo nakwanga se ngakunda nde Mimi muhire yarababajwe bihagije pe reka byibuze turebe ko twamuha amahirwe make yo kwishima ako mama kuryo papa amujyana kwiga mu Bwongereza njyewe ndi hano yaranze yuko ngenda ngo no mu Rwanda bagira amashuri meza ubuse nibwo amenye yuko none no kujya kwiganze biba bikenewera reka aho muranza mugusabira wanabona no kuri ujyanye na muhire kwiga njye kwiga hehe mu Bwongereza njyewe Mama ngiyewe nawe abwiye ngo ndashaka kujya muri Amerika. Niba atari muri Amerika buzabyihorire. Nundi nayo narabyikuyemo. Ni mwebwe mu bigariye muvuga ngo mashaka kumuha amahirwe amahirwe se. Njye ariko nta ruhare nabigizeho. Bireba byose ni papa wawe wabikoze. Akashire nuko wabitekerezaho kararo. Ngo kumana njye kumuhira. Kusimba narara gusa ndo mukobwa cyangwa naba ndi munguzi. Nese bitwaye icyo ari umukobwa. Bebe reka ibyo tubireke basi anyways reka basi naye. Bawza biti wakoze. Nakubwiye ntazi kwibuza kandi kino uko wabibonye abantu ngoye nanjye. Nese muhira.
Hari igihe na kimwe wari wanyina rukambura. Anyways, tubireke basi. Reka nawe. Ko nyine nuko mba nabuze aho nkuhera ewa nako nshaka kugufinga uburyo ntakwekura. Anyway, nese behara buri iki, like, twese turahari, so, mba nta kibazo. Ese ko mbona ufite ibitekerezo byinshi? Reka nyine mba mfite ibitekerezo byinshi, iyo turi kuvuga, ewa, mbura aho nkwirwa. Namba diranje yo oya uyu nguyu yaratashye ubona yemuherekeje muri kisa kajya ku ariko muhe waje yigezwa nuko ko ntago uraba romantike ni gute ushafata umukobwa mwiza nk'uyu nguyu ukajya kumutegera kamudongo agenda wabwirwa n'icyo wabwirwa n'icyo yabaye mu muhanda oya njye ntago nabyemera reka nzane ko ntacyo nze nk'udropping mu rugo sibyo oya mwari mukoze nuko nyine nundi ndagera n'umunsi ko tubimenyereye nta kibazo oya reka kwigira gutyo reka nzane ko ntacyo mujyane nzane nk'udropping akusaba mu nsaka kugeza iwanyu hari ikibazo hari icyo bitwaye nari kwitwara ariko se ikibazo bitwaye icyo bitwaye sinsanzwe nitwara sinsanzwe nitwara ese arakurya wamuretse kugutwara sawa Sijinga cyabana kumuza nicara ngaha no. Seru. Seru. Yes boss. Kwino hano wagasera kiri yo bako. Boss ndabuza ne kabisa. Erega erubuge na gusanga. Urabona njye ndakumuza nicara imbere y'isoso ranga wa. Ntangitsa ko gatsindwa. Erego boss ubugari ntabwo musanga umuntu aburye gukonje busanga ukore kuziko itubuzana umuntu aburye bushyushye. Ese ubujya ngo bugufata kuno kingo bwa mukobwa guteke cyake. Akakagira n'umukobwa yavuze. Na kusori na kunyine nyishere nyine wa mukunzi wawe nyine na kumugore wawe nyine wa wundi nyine utari mimi wundi ugenda neza nyine uteye nk'igisabo useka amasara gasesika wa wundi ugenda kurya abantu bose bamwifuza sumwibutse agosha uzi ko maze kubona ko nakwimenyereje bose yako nagaruka kumwese nabo twabishuti ah maze kubona ko sigomenyera cyahase Asta e jingle! Spus. Kunja ngumi! Kunja ngumi ce hasari am deva n-am asu ani. Mă zic, kona kona kui menye reje kani n-a gari sau. Spus, n-a gari cheating, gari kongu e mumo jam. Vem, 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 vem. Gumo gurcho mpaka n-a reje kuricho.